Reka uyu munsi turebe insigamigani ivuga ngo ibintu ni magirirane. Uyu mugani baca kenshi, bawuca iyo babonye ineza yiturwa indi, nibwo bavuga ngo ibintu ni magirirane. Wakomotse kuri Sebantu wari umunyenzoga w'Amashyira ya Nkuba ya Sabugabo Umubanda, ahasaga umwaka w'1400. Njye ndi Esther niyo Mutabazi, iyi ni Esther Official TV. Reka dutangire. Uwo mugabo Sebantu yari mwene Ruhago w'Umuzigaba, iwabo hakaba ku Ndiza. Niwe rubanda bahimbye irya magirirane. Nibo Bazigaba bitwa Ubukara, bakomoka kwa Gahu na Gakara. Bari abahanuzi b'ingoma nyiginya itaraduka mu Rwanda. Nibo Bazigaba b'abasangwabutaka banavugwaho ko bahanuye inka zizaza mu Rwanda. Ababakomokaho bakibukwa ni abo kwa Nkwaya ya Muvubyi. Nuko Sebantu amaze gukesha Amashira, aba umunyanzoga we, kandi akomeza n'umuhango wabo w'ubupfumu, abyamamaramo byombi, ariko ahanini akarangwa n'imico myiza yagiraga. Abamuhanuje benshi ntabake ingemu, abamusabye inzoga bafite inyota nka bagenzi be ntabagurishe, akabahera ubuntu. Bukeye Mashira n'abapfumu be bajya ku miti kuragura intondwe, baraguriza ko Sekarongoro atazanyaga Mashira Nduga na Ndiza. Aha yahatwaraga hombi. Abapfumu ba Mashira beza intondwe, bemeza ko Sekarongoro ntacyo azatwara Mashira, ariko Sebantu na Mashira bagumya kugononwa. Mashira ati: "Inkebe y'intondwe twaraguye twasanze ireba ingoma umwanya w'intondwe." Sebantu nawe ati: "Tujya gufata iyo ntondwe yaducitse igwaho inka zikamwa." Ubwo ni ukuvuga ko igihugu Mashira yatwaraga cyayobotse urukamishirizo. Mu rukamishirizo niho ingoma z'ibwami zavugiraga. Bahera ko bava ku muti aho bicara baragura intondwe, barataha. Bukeye bongeye kubikira intama kuyibaga, ibura inganji, umutima wayo mu ndagu. Bamaze kubura inganji, Sebantu abwira abandi bapfumu ati: "Ntimwirirwe muyitega, inganji yeguriwe nyirayo." Ubwo yaraguraga ko igihugu Mashira yatwaraga cyeguriwe Sekarongoro. Ubwo Sebantu amaze kumenya ko Mibambwe azatsinda Mashira, aramucika yisangira Mibambwe. Nawe abonye umuntu avuye kwa Mashira arishima cyane. Sebantu ahakwa kwa Mibambwe aratona cyane, nawe amushyira mu bandi bapfumu b'ibwami, ababwira nuko imana zo kwa Mashira zagenze, bituma Mibambwe arushaho kwishima cyane. Haciye iminsi Mibambwe ashaka gutera Amashira. Sebantu ajya imbere y'ingabo za Mibambwe, batera Amashira ku Kivumu cya Nyanza. Bagezeyo, ingabo za Mibambwe n'iza Mashira zirambikana, iza Mibambwe ziranesha. Mashira arafatwa, bamushyira Mibambwe. Ageze imbere ye, abantu benshi bemeza ko Mashira akwiye gupfa, ariko Sebantu wahoze ari umugaragu we yumvise rubanda rwinshi ruvuga ko Mashira akwiye gupfa, arababara cyane. Yibuka ko Mashira yamuvanye mu bukene cyane, niko kwibuka kumusabira imbabazi kuri Mibambwe, baramurekura. Amaze kurekurwa, ahakwa kwa Mibambwe, ndetse bamushyira mu bandi bapfumu b'ibwami hamwe na mwishywa we Munyanya, dore ko ngo bari abapfumu b'abahanga kera bitwaga Rugambwa. Sebantu nawe agumya kuba umutoni kuri Mibambwe, ndetse agabana igihugu kimwe cya Mashira Indiza. Haciyeho iminsi myinshi, Sebantu ajyana inka zo gukura ubwatsi kwa Mibambwe, arashimwa. Abonye ishimwe, aboneraho yihererana Mibambwe, asabira Mashira umuriro kugira ngo azabone uko ashumbushwa. Mibambwe aremera, aha Mashira umuriro. Haciyeho iminsi nanone, Sebantu yongera kujya guhongerera Mashira, ati: "Nyagasani, uriya mugabo ntabwo yigeze kukugomera, ahubwo ni abantu bamushutse, naho ubundi yaragukundaga. Mbese nawe urareba ukuntu agira umwete mu byawe hamwe na mwishywa we." Munyanya, kandi bakubiteho kuba ingenzi mu bupfumu bwabo. Ati: "Nanone Nyagasani ntiyari akwiye kugukenana." Mibambwe yemerera Sebantu icyo amusabye, akomoreraho Mashira igice cy'Induga y'Epfo. Sebantu abonye ko Mashira abonye agahenge ibwami, arishima cyane. Nuko rubanda b'ibwami n'abandi benshi bahoze ari abagaragu ba Mashira bamenye ko ari Sebantu watumye Mashira akomorerwa Nduga, niko kuvuga bati: "Ibintu ni magirirane, kuko ibyo Mashira yagiriye Sebantu nawe yabimugiriye bidasubirwaho." Ndetse kuva ubwo Sebantu akurwa izina rya se, bamwita Magirirane, irya Sebantu rirakuka. Kugira ibintu magirirane, kugira uko wagiriwe. Njye nari Esther Niyo Mutabazi, iyi ni Esther Official TV, ndabashimiye.